Inshuti bakunzi ba Digital TV namwe mwese mukurikire Digital TV aho muherereye hirya no hino mu gihugu, turabasuhuje cyane, tunabifuriza icyumweru cyiza cy'umugisha. Bakunzi bacu rero, ngo twabemereye ko tuzajya tubahereza amahugurwa agiye atandukanye kuri telefoni ndetse na computer. Kuri uno mwanya rero tugiye kubereka agakode ushobora kwifashisha gashobora kugufasha kuba wagura amayinite ya Airtel ukoresheje simukadi ya MTN. Abantu benshi basanzwe babyumva, ariko harimo abatabizi n'uburyo ushobora kubikora. Wenda uri buze kuza muri telefone yawe aho usanzwe wandikira amanimero, waba ukoresha gatushi cyangwa telefone nini, ubwoko ubwo aribwo bwose, upfa kuba ufitemo simukadi ya Airtel, ya MTN na Airtel. Ikintu uri bukore, uri buze kuza hano wandikira amanimero. Numara kuza hano wandikira amanimero, wandikemo *622#. Numara kubyandika, uze kuza kwemeza kuri 1, simukadi ya MTN. Noneho uze guhitamo 1 n'ubundi, uhitemo serivisi za Ifashe 1. Numara guhitamo serivisi za Ifashe, uze kuza uhite ukanda hano handitse 1 n'ubundi kuri buy airtime, buy airtime wemeze. Numara kwemeza, ushyiremo nimero ya telefone ushaka kugurira amayinite ya Airtel. Uraza wandikemo nimero ya Airtel 0, nimero ya Airtel, noneho uze kwemeza n'ubundi. Numara kwemeza, urabona ko tugezaho gushyiramo umubare w'amayinite, umubare ungana n'amafaranga y'amayinite uri kwifuza. Ikintu uri bukore, urabona ko hano amafaranga utajya munsi ari amafaranga 200, uri buze kwandikamo 200. Ni urugero ndi kuguha, ushobora no kuguraho 1000 cyangwa arenze 1000. Noneho uze kongera wemeze. Numara kwemeza, urabona ko approve transaction, barakubwira ngo emeza ibyo wasabye. Hasi barongera bakubwira ati enter. Urabona ko hano hahise haza akamesaje gasa n'akakandi tubona iyo tugiye kubikuza amafaranga kuri mobile money. Ikintu uri bukore hano, impamvu araba ari 1 kuri urimo kubireba, wemeze. Numara kwemeza, bagusaba gushyiramo umubare w'ibanga wa mobile money wawe. Hano numara gushyiramo umubare w'ibanga wa mobile money yawe, MTN yawe irahita ivaho amafaranga 200, noneho ajye kuri Airtel yarangije kuba amayinite ya Airtel. Turagushimiye cyane rero niba warebye ino video, kandi niba hari inyunganizi ukwiye kuduhereza, wihangane uyiduhereze, ndetse niba hari n'ikibazo ufite ukibaze, nibishoboka tuzagusubize muri video ikurikira. Murakoze cyane, twongere dusubire muri video ikurikira.